Yongera anyangishe, ariko ubundi nagiye ngo nambaye nabi. Umva, uyu munsi nabi, ariko ndi kubona bwakeye ra. Zari heza hageze ko gusa ari hehe? Ndi kubona yaje buriya, kubona yaje. Yo, Yahombetse. None se ko nakubuze, mwana wawe bagiye? Shamvuye muri ntuza, muri azane bagitaga gukira ahantu kwibuka neza, ariko mvuye mu Buyapani, mwana. Mwana, mvuye muri business zanje. Arega hariya nari mfite uruganda hariya, ariko hari kwibuka neza. None se ibwo mbyira, mwana, ugifashe bite? Ariko ndi kubona, mwana, wambaye neza, mwa. Nta kwambara neza, ntabwo. None se sha, akantu kugura cyane, mwana. None wewe uri kuzana ibintu bya renga wewe muri zino minsi, mwana. Kumbura na se biracyagezweho. Kubera iki se? Ariko mwana, munye kujyana guhomba gusa nk'uko gukubita ryari si nk'ubu nawe gusa. Wambanye se nuko. Ntabwo no kurya amafaranga gusa, nta kintu uri kumarira. Amafaranga ganje uragira urayamarira, urayajyana. Ntarayatwaye se naje. Sindabizi buya, ariko ntawe uzagira ikintu wibwira no kuza ugahita. Aryoherwa kumanga. Eh? Aryoherwa kumanga. Njye naguhaye angahe? Gusa nangiyibuka ngaho gushaka kungura, ushaka kungura gusa. Iriya ejo naguhaye miliyoni 15, nakuta 450 nawe. Wayampereye se ko? Ntushaka, ushaka no kunyihakana se? Agaswinginge uri kumva ari danger. Ubu ushaka kugira ngo wajye rwose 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 ugamare unandikire urukumarira nanjye. Camani, phone yanjye yapfuye kandi urabizi ntabwo ukunze kubinaha kenshi. Ubwo rero kandi urabizi niyo tuvuganaho ntabwo tujya duhura kenshi. Rero urumva sinzi uko biri bugende. Hano ubwo njya ngira ukumbya ku telefone yawe yapfuye. None se tuzajya tuvugana kuki? Ah, ariko si none hasi ubundi ko ntacu nakwimarira wewe nkunzi kuri waga ntanakujana, ariko urebye, ariko ubu nta kintu nakwimarira. Ariko akira aka gatelefone kari keza, ariko nta kibazo. Akira agatelefone kandi mpanye hariya hakurya ira mu ntuza mu hahari nakubwiye cyane. Akira nyine bugafashe nawe, ariko nawe urakoresha. Akangaka se? Kazane. Nuko se tuzajya tuvugana kuki? Ko naburangura. Akangaka nawe amafaranga ntabwo ari make. Kugira ko agaco kawe kazane. Ariko ntabwo nzajya tuvuga. Aha muze kwirata nka wowe uzi inama mwaraciyemo weho, bisa ngo byaga barankubise wewe. Ariko ubwo uzanzanira. Hende ha ese nanjye ubuze ko akose ubu nimaze uko uzabikuzanira tumuhombanye uzambyenye ukuzani. Guhombanya se, guhombanya biracyagezweho. None se njyewe uzazana abana rw'ibintu byanje buri kanya, buri kanya, buri kanya, njyewe umariraga iki? Nibyo bizagira igihe cyabyo. Ha ko ariko se chéri, kuko nakugeza ashimaga mbese ujya muhene saha yanje. None se ushaka iki? Basi gushimira. Ese nje ntabwo wambwira gushimwa neme, ariko umuntu umatera Mbese uragira ngo Umuya telefone yanjye mpenze mpenze gushaka none ntabwo wazaza kugora magara neza sha. Oh. Ariko hagarara nkukumbuye cyane, oh. Mbese umuhagarika iki? Okay, cyo nguhagarikiye nicyo ushaka kumenya se? Ah, so nyine tu ndakubonye, just nyine nyine numva nyine nifuje kumenya nawe tu. Nshaka kumenya gute? So mu buzima busanzwe, so niyo byakora bikajya mu buzima busanzwe, numva nta kintu byaba. Mu buzima busanzwe, kuko mu buzima busanzwe nzwe se ni gute? Oya, hari uburyo nshobora kuba wenda mbonye ngewe, just ushobora kuri type yanjye. So bikaba nyine binsabye nyine ko nyine nguhagarika nyine kugira ngo menyane nawe tu. Ngenda type yawe? Yes. Ntabwo byakunda se? Ese uri kureba uburyo umeze kweri, ukeneye kuba type yanjye? Ese meze nabi? Ese ubundi abantu baba bari type yawe, ubundi baba bari nk'abantu bameze nabi? Aba ari type yanjye? Njye ntabwo muri type yanjye uba umeze gutyo. Meze nabi se? Ariko uhera hasi urebe. Uzi ko ni agasore keza rama. Aka gapira uzi ukuntu gahenze? Ese ukora nambariye makeya? Gusa urahenze, shaka umubwire iyo uzazenguye pe. Oya, njyewe mva nyine mva ukuntu bimeze. So tudatinze mu magambo, duterane ibintu byinshi nyine, ngakabaje umugabo kamurenza impinga. Ndumva nagukunze cyane kandi unyemereye merami, so wambera nyine type nkuko mbikubwiye tu, yes. Izina ntaguciye mu byo uvuga pe, chéri ndamufite kandi nta wundi urenzeho nshaka. Urumva rero wowe. Ese hari icyo andusha wowe? Njye ntajyamo ngo Kirahari mpatane. pe. Nk'ikihe se? Yambara neza, ni umusirimu, nta naho mwahuriye. Sikuye umupira ugura angahe? Ako se mva mubwiye, sister, sibyo? Njyewe nyemerera urukundo utanarunyemerera. Sha, ntabwo uri kuri uko level urazo yawe. njyewe uri kurambwira ibyo bigambo bidafite 12. Njye nagukunze, hari ikindi ushaka? Hari ikindi ushaka, ariko ubu ujya kugura umwenda mu isoko bagakongeza urushinge rwo kuwudoda ngo ukeneye kubugira kuri level yawe, ntabwo uri type yanjye. Uyu mukobwa bitebyera, njye nagukunze, hari ikindi? Ukunda ndi? Nyemerera niba wankunze, njye numva nagukunze. Njyewe? Eh. Mbere yuko ngukunda, sha, akira 100 ujye kwiyogoshesha uwo musatsi. Ariko uyu mukobwa uzi ko kunsuzugura, man. Use uzi n'umuntu wakogoshera ubusa cyaretse njya kirango igiceri ujye kwiyogoshesha. Uri kunsuzugura cyane bwose. Umva kaza nkubwiye, sibyo? Tuvugishe ukuri, njye nagukunze, nyemerera nawe wankunze, unambye ngo nagukunze, nanjye ubundi bwo njye nanjye ndishimye. Eh, ntabwo uri type yanjye. Type yawe se ngute? Type yawe ngute? Type yawe ngute? Ukwanjye nagukunze ariko. Njye ntabwo nagukunda. Ahubwo se kugukunda bisaba iki? Ko nje unkunda? Ukundane njyewe? Eh. Wowe? Kandi abantu banga kumuna babwira neza, mwana. Abantu banga umuntu akababwira neza. Wowe ngukunda? Njye nakubwiye ngo nagukunze, nta kintu. Ukunda njyewe? Njye nagukunze. Eh. Njye abantu kukimwe umuntu ababwira neza, ariko njye nagukunze. Wayobye rero. Nayobye Uzajye gute? kureba abo musa, njye ntabwo nsa nabo. Eh, ntabwo dusa. Ntabwo nsa nabo. Eh, urabona ngewe se nsa ni uko nsa neza? Wowe ubwo waturutse. Ariko rero kandi umuntu ababwiraga neza, kandi umuntu ababwiraga neza akabyana umutima utuje, ariko mukazana ibintu by'intuza, mwana. Kandi ubona ukuri kw'Imana, njye ni ukuri kw'Imana nagukunze. Njye ntabwo nagukunda rero, ngahibaze we. Ndazi ko unkunda, bisaba Gusa ikibazo. Uwatubona. Merami merami. Wahibaze rwose, umusatsi warumye, imyenda none wagira ngo ugiye uturangwa no mu isoko, ipantaro yisuye. Ako se None ako ibintu biki? Noneho ndebera zino nkweto we, zifite n'amataratara, none ngo wakunze inde? Ako Inde? Ariko se tuvugishe ukuri, njye nakubwiye ngo nagukunze, ahubwo uriya mu rukundo ntabwo uri bumve. Wakunze inde? Ni wowe se rundi? Jewe? Ca, ntabwo uri type yanjye. Umuntu kandi kamwe abantu umuntu akababwira ibintu wewe, njye ntabwo uri kubya ngo nagukunze, nta Ko watubona mu nzira? kintu. Mu nzu ntabwo turabaza. Ko wifotoza amafoto Man, menshi, ubwo iyanjye nawe twayimanika Man, no muri salo ntabwo yajya. Njye man nagukunze, njye nyemerera nibo wankunze bantu. Njye ntabwo nagukunze, ngahibaze. Basi wenda mbesha, wenda umbye ati nagukunze, wenda uri kumbesha. Ca, mu mwanya ntabwo nawubona. Kono gafite ubuguru bubi gusa, gafite n'ububuno ntako nebesha ngo buriya ngo nagakunze. Ah, kagiye kari kubaho nayo nagakunze, wapi, kono ari kabi gusa ongera. Ubu nzakora iki koko? Uriya mukobwa muhebe, muhebe koko? Oya, njye ntabwo nabyemera. Sha, njye ntabwo njye ndahura nawe muri karitsiye munyureho guca gusa, ariko ubwo bwanjye buzangiza kuki? Habe no kuvuga wenda ngo, ariko si ubu navuga ngo iki? Njye ubundi ndi iki? Baje barahora barantuma guhaha, guhaha, usange ndi igicibwa muri karitsiye, ati: "Reba yambwe rwamusiga ngo uvuye guhaha." Eh, ngo umugore wambaraga amapantaro. Sha, uriya mukobwa ncitse, uretse irambwe turahangana ngo naje ndetse nkwereke. Eh. Areka ntaribi man, ngo nzaba ndazi nyine ntaribi. Eh, kaburetse, kaburetse. Njye ukambwira ukuntu uriya mukobwa umukundaga, njye ntabwo nzabyemera. Ariko ibisore byo muri karitsiye byagenze bite? Njye nirirwe ndi gukora ngo uriya mukobwa nzamuzana, wowe ugenda uterete. Uri kubyira nde, muze? Ngo ninde? Njye urukora ndi muzehe? Ase umutima ako ari wasaze. Ibisibi ni ibiki ufite ndakandi? Bireke, njye ndi kukubaza, njye ukambwira ukuntu umukundaga. Eh, ukora Njye ususa. ntabwo Ako rusu. ngo ngwiki sha, oya. Eh, uko rusu. Ako hari wasinze cyangwa uri muzima uri mutaraga. Oya, reka nkubwire, reka nkubaze. Sino cambwira ndi Oya, ndakuje. oya, nje murekoze wiruke. Kumana yanjye. Nje reka nkubaze, nk'ubu iyo wifashe ukaja gutereta umukobwa nkundaga, yego nubwo byananiye kuja kumubaza izina, ariko njyewe nzamuzana. Nje ndabizi neza, wenda ntihagire n'akaguru unsigira wenda. Njye ntabwo nabyemera. Njye abasore bo muri misi bo mu mudugudu njye barandambiye. Njye ntabwo baje barantuma kujya guhaha. Njye nirirwa ndi kwitegereza umukobwa. Njye niyo mubonye nyiraha hakurya nagendaga nkamureba. Njyewe narangiza kumureba nkajya nkaba n'ubujya guhaha. None wowe ngo ugiye gutereta. Ntanemera, njye ntabwo nemera. Ejo bundi yaragiye aho ngo wamuhaye na telefone. Njye ntabwo nabyemera. Ushaka kwituma hasi, ituma ahangaha nyine najya Umva, kuyajugunya. ibaza umuntu duturanye, ibaza umukobwa duturanye naramukunze kuva kera, ariko nanze kubimubwira. Namubwiye ngo nzamubwira igihe cy'umunsi w'ubukwe tuzabana. Kakobwa uruheri kabwa. Ejo bundi yaje kudusura mu rugo, aravuga ngo anyereka telefone, aravuga ngo niyo umusore yamuhaye. Njye nahise nkeka weho, njye ntabwo nabyemera. Ibyo kuvuga ngo urajya gutira ikoti, utira ingofero, ngo ugiye gutereta, njye nabyemera. Umukobwa wanjye njye umva ubwo munsi byanjye byasubiwemo. Umva nkubwire rero peti shumi yanjye. Umva, njye ntabwo Niyo ubatse nabyemera. nkubwire. Umva nkubwire shumi. Umva nkubwire nyine. Hako uzazurire. Reba ukuntu wambaye. Umeze nk'umuntu w'imbwa aho ngaho, umeze nka zakubwira gutya. Umeze nk'umuntu gucuca aho ngaho. Reba ukuntu nambaye ariko. Iyi saza amafaranga igura wewe. Ati isaha z'amafaranga, ariko nanjye ubwo munsi nafashe ingamba. Nyine mba nkubwire nyine. Nyine mba nkubwire. Yego, kubigura. Ariko n'ubundi njye nakorohera, mva nkubwire ikintu cyane. Kubigura menshi njye ntabwo ari byo ndi kuvugira. Ubundi reba ukuntu umeze. Reba n'ukuntu umeze. Uko n'amaguru yawe kuri level yawe koko. Ma bro waje wemera bro. Ariko ujya uramenya ko twakuranye. Reba igitabara amagaze kuza amafaranga wakibona. Umva, kera twakoranaga iby'abana, njye ntabwo nemera akancika. Hari umwana nyine, umva hari kera nyine. Umva nkubwire rero ngiye bro. Ariko kubera iki? Umva nkubwire.